So urumva iko kuta iryo hungabana. Iyo trauma yamugizeho ingaruka zita. Niyo yamwishe. Donc ingaruka zayo nizo zamwishe. Yes. Ingaruka zayo nizo zamwishe nuko nyine turaza kumushingura n'abavandimwe. Igihe twagiye gushingura mukuru wanjye kuva muri 1994 muri genocide yakorewe abatutsi. Niyo munsi wa mbere abavandimwe banjye bose twari hamwe ku bwa mbere. Donc turi twese. Donc twicaye muri salon turi gusezera. Nibwo twarebye tubona ko n'ubwa mbere twicaye hamwe twese. Umuryango. Ubundi yabagari babiri hamwe, batatu hamwe, bane hamwe, ntago bya ntago munsi numwe twari batandatu twese cyarimwe and unfortunately umwe muri twe ntabwo yabasha. Ubwo umwe muri mwebwe yapfuye. Ariko naravuze nubwo ari ibyago basi dufite ifoto y'iyo mama basi twese turi hamwe. So urumva rero nyine turamushingura ndabwira risk ya mbere wafashe mu buzima risk ya mbere wafashe ni ukurongorwa kuko umuntu wese ushobora guhitamo kurongorwa ni ministeri nini cyane igusaba yaba umugabo umugore igusaba imbaraga nyinshi cyane kwitanga no gutakaza ibintu byinshi arimo gutanga no kubitakaza niwe umuntu wese ku ruhande uruguka rushyira imbere umuntu wese kuri isi niba ashobora kurongorwa nta kintu kwisi utashobora ni ukuriye gutinya. Yes, ndagusuza kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikije Isimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko aho ratandukanye ku isi mu bice bitandukanye by'isi urimo mu bihugu murimo mu miji murimo mu byaro cyangwa se mu bice bitari byo mu mugi aho muherereye ikaze ku Isimbi TV ku muntu utameze neza ku muntu utishimye ku muntu utaryohewe ku muntu ufite ibibazo bimutsikamye cyangwa bibangamiye ubuzima bwe ndamukomeza ndamubwira yuko mu buzima bibaho uyu munsi biba bimeze neza ejo bigahinduka uyu munsi biba ari bibi ejo bikaba byiza nta mpamvu yo gucika intege mu buzima bibaho iyo bitagenze neza ugomba kongera ugahaguruka ugahatana mpaka utsinze cyangwa utsinzwe nta mpamvu yo kumanika amaboko mbere y'uko urugamba rutangira cyangwa ruba nakiriye Lydia turi kuri Galaxy Hotel mu Kiyovu n'umunyarwandakazi asanzwe aba hanze y'u Rwanda muraza kumenya byinshi birambuye hanyuma ku bantu bari hanze y'u Rwanda iteka mbashishikariza kwibuka hano tuvuka mu Rwanda cyangwa muri bihugu bya Afrika duturukamo kuko hari ubuzima abantu baba barimo hano ushobora kuba wabafasha cyangwa wabaha ibitekerezo cyangwa support yariyo yose tugatezanya imbere cyangwa tugashyigikira igihugu tuba twaraturutsemo bityo niba ukeneye nko kugira ikintu runaka ugura uri hanze amafaranga yo hanze aravuna cyane kuyabona kimwe no kugurana mu Rwanda ntabwo byoroshye aho kugira ngo wohereze akadorari ijana ukeneye kugurira kawunga abantu biwanyu mu rugo cyangwa se ikindi kintu televiziyo n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose nagushishikariza kujya kuri hopscan.com ukabigura bakabyohereza ku muntu wawe kurusha kumwohereza amafaranga bagukata nayo ntabwo biba byoroshye kuyabona hopscan niyo nguhitiyemo Lydia ikaze ku Isimbi TV urasa neza urakoze wafashije urakoze urasa neza gye ni kompereyo iyo compliment kuri tariki ya mbere zo kwa 8 2022 ndayiguhaye nitwa ngewe urakoze cyane ntangi kwezi kwiza ejo ni na birthday yanjye so wow happy birthday Lydia urakoze mbaye wa mbere mu mpera like umeze neza meze neza sabe kuri yawe giye kugera harabura amasaha make urumva bimeze gute muri wowe kuba ku Isimbi TV no kuba sabe kuri yawe giye kugera that's a very big breakthrough so ndishimye cyane n'umugisha kandi kuba ndi mu Rwanda biranshimishije cyane biragushimishije cyane umaze igihe kingana n'icyo utahagera wari umaze igihe kingana n'icyo utagera mu Rwanda imyaka 4 ndibaza naheruka muri 2018 2018 yego okay bibwire mu buryo burambuye babanze bakumenye okay njyewe nitwa Lydia nimbeshaho abantu benshi bazi mu Rwanda bazi ku izina rya Apolline Apolline Lydia nimbeshaho ariko abantu benshi hano banzi ku izina rya Apolline ndi umunyarwandakazi navuye mu Rwanda muri 2010 donc maze iyo myaka yose mba muri Canada mfite abavandimwe banjye hano mfite abana batatu abahungu wababonye bakuze ego hanyuma ndi umunyeshuri nkaba umukozi nkaba umama nkaba inshuti y'abantu nkaba mfite a passion yanjye cyangwa se ikintu nkunda gukora cyane ni gusangiza abantu ibyiringiro biciye mu kwigisha so numva ibintu byose ngomba gukora bigomba gusangiza ibyiringiro hanyuma nibaza ko wenda nibyo navuga cyane muri Canada ahagana hehe
muri province ya Ontario ariko mu mujyi witwa Hamilton uri hagati ya nipfwa nka n'isai muvye Toronto kwa ko abantu benshi bazi muri Toronto so n'isai muvye Toronto okay naho ngaho aba muri Canada abantu bakurikira Isimbi TV bari muri Canada by'umwihariko ndabasuhuje akabeho gashobora kuba kare hafi gutangira mwitegure mugura amakoti mugura amabote mwongere mube tayari hanyuma murashaka ibiceri muzirikana u Rwanda muzirikana aho muturuka cyangwa aho mukomoka kubera yuko niyo gakondo kandi iyo umuntu adafite igihugu nta cyabafite nzi neza ko abenshi mukunda u Rwanda abenshi muradukunda mbona ibitekerezo byanyu mbona feedback muduha mbona byinshi mukorera u Rwanda niyo mpamvu basohoje ikaze nanone urakoze sada aha tujye kuganira na Lydia mwabyumvise abahanze u Rwanda yaramaze imyaka ine atagera mu Rwanda ubu ngubu yahagarutse hari byinshi turi buganire nawe mwabyumvise ati ngiye nkunda kuganiriza abantu mu kubasubizamo ibyiringiro cyangwa ibyishimo umuntu aburi ibyishimo ate ese kubera iki ibintu byakujemo yes subije ni iki kibazo cy'ambere ubuzima ntago ari umurongo umwe habaho kwishima no kubabara ubuzima bubaye umurongo umwe bwa bwarangiye ntago twaba tukiriho rero mu buzima baho ibihe bigoye hari bitkorohera hari giye bitugora cyane so ibintu bituma umuntu aburi byishimo bishaka guturuka ku maranga mutima kubikora ku mubiri burwayi byorezo nibindi cyangwa sibiza hariho ibintu byinshi cyane hanyuma ngiyewe impamvu nagize numvisha ibintu binjemo I think ni bituruka mu hamagara w'umuntu kuva kera ibintu byose nakoraga wasandi gushaka kwigisha abantu ikintu cyose nzi nkigisha nabwo mfite ama group atandukanye bibiliya yo kugira gute ariko kugenda ukura kimwe nabonye hari hanze ikibazo cy'ambere bakunda kubaza ahantu hose twibwire uri muntu iki ukunda iki so uko nkomeza nibaza kuri icyo kibazo kandi icyo kibazo gigufasha kumenya niki sha gukora mu buzima niki sha kugeraho byatumye ntangira kwibaza ngiyewe ndi muntu iki nibiki numva shaka gukora nkuko ibyo mukora no kuzana igisubizo kubantu mu buryo butandukanye nange numva oh nkunda kwigisha ariko numva hope byiringiro ni kintu numva nasangize abantu uko nange naciye mu bibe bituma mbibura cyane ariko kimwe mu bintu cyaje kinkomeza buri munsi nuko najya nta kazi byiringiro so ni impano y'Imana mu buzima bwanjye kandi nifuza guha abandi bantu so kuvuga ngo rero ngo byaje gute nibaza ko bituruka no mu buzima nabayemo ko ndi umunyarwanda kazi narokotse genocide yakorewe abatutsi kandi umwana muto imyaka itandatu so ntago naciye mu buzima bworoshye cyane ibyo byose rero especially nkuko bavuga ngo ntitukibagirwa iwacu uko Imana igenda ihindura ubuzima bwawe igenda ivuga oh n'abandi bene wacu simbi bagirwe niki nabakorera nabo bagire umugisha nk'umfite noneho bigatuma ushaka gukora ibyo ukora nibaza ko araho haturutse cyane uhamagara wanjye okay Lydia umudamu uvuga neza cyane yakubwira ukumva wakomeza ugakurikira eh mu bintu uvuze uravuze uti nanjye mu buzima nanyuzemo haraho nageze numva ntakaje byiringira numva nanjye ndabibuze numva ntabwo bimeze neza muri ngewe numva numva nyine hari ikintu muri ngewe kituzuye numva nyine ntabwo ndiho umaze kukivamo icyo kintu uwo mwo umaze kuvamo nawe uravuga uti rekanye noneho ngira abandi bantu mfasha binyuze mu nyigisho zabiza bibiliya cyangwa se no mu bundi buryo yaba bitabusoma n'ibindi bitandukanye reka noneho duhere ku buzima bwawe background yawe kugeza ugeze muri Canada aho ngaho uri gukurikiranira amasomo cyangwa uri gushakira ubuzima ubuzima bwawe bwari ubuhe mbere yo kujya muri Canada ugeze ubwo bwabaye ubuhe nashaka ngo dusubire inyuma twumve noneho ukuntu ubuzima bwawe bwagenze kiri mu Rwanda na nyuma yo kugera muri Canada uko byakugendekeye kugeza ufasha uyu mwanzuro noneho kuvuga uti nange rekanye nganiriza abantu yes urakoze cyane nkuko nabivuze na ndi umunyarwanda kazi nyine nange nahuye na n'ingaruka z'abakoresha genocide yakorewe abatutsi kandi nari muto cyane mfite imyaka itandatu mvuka mu muryango w'abana batandatu ababyeyi bacu barabishe ariko ntabwo abana twarasigaye twese icyo gihe ariko mu gusigara icyo gihe cyose kubera ko na family yacu nyinshi cyane barabishe benshi cyane so ntabwo twari dufite famiye ariko twagize imana turokokera kwa Gisimba Braz Mirofe nayo kwa Gisimba ari inshuti ya papa wacu bamaze kwica ababyeyi musaza wanjye nakurikiraga afite imyaka 8 wagiye dutwara umwe umwe turukari umunyakabanda munsi
y'Inyamirambo pardon musiyo kwa Gisimba gatoya so ubwo rero nyine tuba muri orferina irangije imiryango basigaye bagerageza gufata bamwe muri twe nka babiri bakabatwara hamwe abandi babiri handi donc tubaho dutandukanye ariko ntago najya muri details zose ariko ntago bwa ubuzima bworoshye nko ku bantu cyane basigaye badafite imiryango baba mu miryango ibarera hariho ibigeragezo byinshi twaciyemo cyane nk'icyanjye nk'icyambere vraiment njya mvuga cyane no kudakurana n'abavandimwe banje muri hamwe ni ikintu kuko burya abavandimwe bawe naje gusanga ari abantu bambere ukunda kuruta ikintu cyose njya mvuga nti wenda ntabwo nagize amahirwe yo kurerwa n'ababyeyi ariko numva abavandimwe banje tuvukana ari abantu no gukunda kurusha n'ababyeyi banjye kuko sinzi impamvu so ariko icyo kintu nicyo kintu cyambe navuga cyamvunye kutaba hamwe donc muri munsi kuko burya umuvandimwe na mumuhuje amaraso kugira ngo mugirane bond mumenyane cyane ni byiza ko mubana iyo mutabana mu muhuje amaraso ariko ugasanga ibintu byinshi mutaziranyeho kandi urumva kuba muri iyo miryango ntago twabaye muri umwe wasangaga hamwe bagufata ejo bakakohereza ahandi ejo ukajya n'ahandi ndibuka hari no n'indi orphelina actually nabayemo tu niga muri primaire aho nabaga barimuka no kwa kuba giye kwimuka ngiye kurangiza second primaire badusigana gucumbika muri orphelina imwe so ibyo bintu byose rero nkaho twabaga ndibuka ngize imyaka ngiye mu kane secondaire ndibaza umukuru umwe tuvukana intambara muri genocide afite imyaka 10 umva ugiye umana kugera kwa nyuma ni umubebe umva iyo bigenze gutyo buryo umwana mukuru ahita afata umutwaro nk'ariwe mubyeyi so yitwa Galisi Kampinka abantu benshi barazi amateka ye makeya so urumva ntabwo ari ibintu byamworoheye cyane kuba muri iyo emotional navuga emotional position kumva ko ari nk'ariwe mubyeyi so tuba muri ibyo tujya kwiga muri secondaire nyine umuntu njya mbwira abantu ejo naciye nize muri secondaire Kabgayi ndababwira nti iminsi yanjye yanakunze mu buzima ndi umwana nigiye niga muri secondaire mba no muri orferina kuko ni ahantu uri kumwe n'abandi bana benshi uba wishimye udatekereza cyane ku mateka yawe kandi umuntu wamuhuje ibintu byinshi ntabwo wumva nta kintu ubona gituma wumva ko uri wenyine uba wumva utari wenyine hari abandi musangiye ubwo buzima yes ariko ngize ngiye mu kane secondaire ahantu twabaga baratubwira ko batagishoboye kuturera nyine bivuge neza baratwirukana urumva icyo gihe twahise imana zacu wenda twagize inzu y'ababyeyi bacu ntabwo bayisenye mu ntambara urumva twese tugiye gutangira kwibana ariko harimo bamwe muri twe bari bakiri bato babaga mu yindi miryango ariko bamwe muri twe bakuru ntabwo ndi gutanga detaye nyinshi kugira ngo wenda hatagira umuntu wiyumva cyangwa ubangamirwa so urumva rero urumva gutangira kwibana mu kane secondaire yanjye nafite imyaka ingahe nka 13 ibintu nk'ibyo sinibuka neza ariko 14 cyangwa 15 ibintu nk'ibyo ngibyo so na mukuru wacu n'abandi babyara bacu kwibana ntabwo bwari ubuzima bworoshye na gatoya so ari njye ntekereza nkavuga kuki nkeneye kubwira abantu ubuzima bwanjye ariko iyo wibutse ko hari abantu benshi bakeneye kumva ko ntabwo ari bonyine kandi ubuzima bwabo bushobora guhinduka kandi n'igihe butarahinduka bakumva ko hari ibyiringiro muri uwo mwanya umva rero mukigiye kwibana twenyine ntawagiraga akazi nta muntu twari dufite udufasha ntabwo bwari ubuzima bworoshye twari twagiraga igice kinini turi nko ku mashuri ikindi mugataha ntabwo bwari ubuzima bugoye cyane so urumva tuza kugenda dukura nibaza ko ngewe narongowe mfite imyaka nangiye kugira hafi 20 so urumva rero ntago ari ibintu biba byoroshye ariko donc nange narongowe ariko nkuko nabivugaga narongowe ukiri muto yes ariko kiriya gihe iyo uri umwana w'imfubyi uri mu buzima bukomeye ntabwo uri mutoya warakuze cyane vuba mu mutwe cyane uri muto nyine mu myaka ariko mu mutwe uba warakuze cyane simbizi niba nari nkuze cyane ariko uba wumva biba bisa nk'aho bihagije so ndarongorwa mbigiramo amahirwe urabona ko mfite abana batatu nibyo n'uwo twubakanye niyo mpamvu nagiye muri Canada kuko yabaga muri Canada ariko twamenyanye na mbere ko ajya muri Canada akiri hano so ndubaka ndaza kugera igenda muri Canada ariko mu kugenda muri Canada niho ntabwo bivuga ko wenda tuvuge abavandimwe bawe
n'abanduzi mu buzima urabona ko hari uracyabona ibintu by'ibibazo byinshi bitandukanye wenda kimwe ngiye ntanga ubuhamya cyane cyahinduye cyane ubuzima bwanjye ni mukuru wanjye uwo ngo nakubwiye tu wasigaye kamera nk'umubyeyi wacu so yari umuhanga cyane kandi yari mwiza cyane sinzi niba ari izibutarusha no ku munsi yes yari umuhanga cyane bisi ariko nyine kubera ibyo bintu by'ingorane buriya abantu barokotse ingorane bahuye nazo nyuma ya genocide ziturembera ahubwo bwinshi cyane kandi abantu bashobora kuba batabona mu bigaragara ngiye ubu ngubu n'abantu bamwe ngo utange uhamye ndabwira ngiye niba mushaka uhamye bwa nyuma ndababwira kuko nibwo bwangiza ingaruka nyinshi cyane urumva yarize muri university Butare ibyo byose ariko azagura ni hungabana rikomeye cyane kandi rimugiraho ingaruka rimugiraho ingaruka rimutera donc agahinda gakabije cyane rimutera navuga ibyo bita ububata mu kinyarwanda alcohol addiction biremereye cyane rimutera uburwayi muri ubwo buryo imyaka myinshi cyane umva twebwe ntabwo twari tuzi impamvu bigitangira ntabwo twari tuzi icyo gukora ariko uyu munsi nicyo ntavuga niko ko yarazi ubwenge cyane kuko kirya gihe mu myaka myinshi yarazi uburyo ujya kureba mu therapist ibyo bintu byose yarabitswe nta nibyo twari tuzi so ntabwo rwari urugendo rworoshye ntabwo navuga cyane kuri njye navuga nko kuri batoya kuri twebwe bari babanaga nawe bamwitaga bamufashije cyangwa se n'inshuti za hafi agira icyo kibazo wari wageze muri Canada cyangwa wari utaragenda nibaze cyatangiye mpari ariko ntabwo nari nabibonye ngeze hariya nibwo natangiye no kubibona dutangira donc byatangiye kuremera cyane kuba nabi cyane so urumva rero aho hantu nibwo usigara wumva kiriya kiramuze kubura ibyiringiro ukabona umuntu ukunda cyane ababaye ariko utazi ikintu wamukorera ntabwo byari ibintu byoroshye cyane kandi ntabwo uvuga wenyine uvuga n'abamwitaho buriya abantu bavuga abantu bahura n'ingorane n'ababitabura dukunda kutabavuga ariko buriya nabo baragorwa cyane urumva ukicara ukumva ubuze ikintu ukora ndacyari umumama mutoya mfite abana batoya cyangwa se n'abavandimwe ukayoberwa ariko uko ngenda ko tugenda imyaka iza dutangira kumenya ko ari ihungabana hakeneye kuvuzwa donc koko nk'uko watekereza indi ndwara yose turagerageza kumukugerageza ntabwo bihagije kuko ubufasha nta nubwo ari bwinshi nubwo wavuga uti ndashaka umufasha services ntabwo ari nyinshi cyane ku buryo zimufasha zimuha ibyo yarakwiriye gufashwamo so byari ibintu biremereye cyane ku buryo ndibuka muri 2014 naraje 2014 yes nkamureba ndamureba numva ndavuga mana yanjye ko akunda ukumva urihebye pe ntabwo najya muri detaye nyinshi ariko ukumva urababaye kandi bigusubiza inyuma bita bikwibutsa impamvu ari muri iyo position bikibutsa ko byose ni ukubera genocide yakorewe abatutsi izo ngaruka zose donc abona ko ingaruka nubwo yarangiye zirakurikirana abantu kurenza so ndibuka bigeze muri narangije muri bachelor degree wenda ubwo ni university ko ariko hano muyita iwacu twita undergrad nari ndangiza kwiga ariko numva ntibihagije numva nshaka kwiga nyine ikintu kijyanye n'umuhamagaro wanjye ngenda kwiyandikisha gukora maitrise mu bintu bya clinical counseling ni nk'ubuvuzi donc bw'ubujyanama bw'ubuzima bwo mu mutwe ariko harimo n'ubuvuzi so noneho ariko nkumva rekanye nde no kubyiga buriya nzamenya n'icyo gukora kugira mfashe na mukuru wanjye ndibuka icyo cyaguteraga imbaraga cyane nabyo byari bindi ariko nkavuga nti nubwo ari mukuru wanjye hari n'abandi benshi bameze nkawe kandi ni byiza ko tumenye icyo twakora ndibuka ko kandi najyaga kumubwira nti nukuri uzambara kuko yakundaga abana banjye cyane yari umuntu ugira urukundo rwinshi cyane abantu n'abamuzi baramuzi pe yagiraga urukundo abantu bose akavuga ati kambwira wowe ushaka kubona abana banjye nkambwira nukuri ndakwinginze ikintu cyose kizaba ntikizabura utarabona abana banjye so twahuraga tumusengera buri munsi n'abana banjye ariko ibintu udatekereza nibyo biba umunsi umwe mbonye mesaje muri groupe ya famiye ngo byarangiye naravuze numvise niwo munsi numvise nsubiye inyuma ubundi nyine numvaga ndi umuntu w'imbaraga nkumva ndi umuntu especially usenga uba wumva ko warababariye urasenga n'umuntu waguhemukiye mu buzima ariko da moment numvise nasubiye inyuma kabisa nka mwongera ugwa hasi neza mwesapusa nahise nsubira inyuma ndavuga n'abantu bose nahaye imbabazi ndazifashe kuko uhita wumva ntabwo yari akwiriye gupfa muri buno buryo kuko iyi niyo mpamvu n'ibiki byose
ariko yazize iki mukuru wawe surumva iko kuta iryo hungabana yo toma yamugize yes. Ingaruka zi niyo yamwishe donc ingaruka zayo nizo zamwishe yes ingaruka zayo nizo zamwishe nuko nyine turaza kumushingura n'abavandimwe igihe twagiye gushingura mukuru wanjye kuva muri 1994 muri genocide yakorewe abatutsi niyo munsi wa mbere abavandimwe banjye bose twari hamwe ku bwa mbere donc turi twese donc twiciye muri salon turi gusezera nibwo twarebye tubona ko n'ubwa mbere twicaye hamwe twese umuryango ubundi yabaga ari babiri hamwe batatu hamwe bane hamwe ntago bya nta munsi numwe twari batandatu twese cyarimwe and unfortunately umwe muri twe ntabwo yabashaka umwe muri mwebwe yapfuye ariko naravuze nubwo ari ibyago basi dufite ifoto y'iyo mama basi twese turi hamwe so urumva rero nyine turamushingura ntago ari ibintu byoroshye cyane ubufasha ari twaragerageje abavukanyi bacu especially bari hano nibo mvuga cyane kuko ngewe na musaza wanjye tuba hariya kandi twe bakuru kuri bo abato ni twe bo bari hano sumva nibo bamwitagaho cyane kuruta twebwe so bari barakoze ibyo bashoboye ariko ntago services yahabwaga zari zihagije so byari biremereye kuko for the first time nibwo bwa mbere vraiment navuga ko narize ibintu byose byambaye mu buzima kuko byantwaye amezi umunani ndira buri munsi ntabwo nari nzi ko nzagira ahantu mvuge ngo umunsi umwe nyine nzi ko bitazigira bibaho ko nongera guceceka wakabaho nyine uri umuntu ibyiringiro nari mbifite ariko nkumva ko ni gute nzongera kuba umuntu nkegerana hariho agahinda kagukubita ukumva urashwanyaguritse kumva birarangiye nyine nta kindi wagwa nk'umuntu wongera akagufata akagusubiza hamwe so nibaza ko nicyo gihe ndi guca muri ibyo naravuze mana niba mukuru wanjye buri munsi yarumvaga amerewe gutya imyaka yose ntabwo nzi uburyo yabayeho ntabwo nzi uburyo donc yabaye intwari donc kugera n'umunota wa nyuma kuko ntabwo nzi ko ngiye ibintu nabishobora imyaka myinshi cyane so byari bihe bikomeye kandi icyo gihe mukuru wanjye yapfuye nari ngitangira akazi gashyashya ngitangira ishuri muri université tukimukira mu mujyi mushyashya ntabwo nari mfite umwanya uvuga ngo reka ntuze nicare mbabare grieving ngirire umuvandimwe ntawo no gukomeza n'ubuzima kandi nibaza ko abazungu ntabwo bibareba kubera ko ntabwo bazi ubuzima urimo barabuzi baranagufasha ari mutuzi ari ku ishuri nko ku ishuri kugira ngo mbone ubujyanama bwa therapy nabikwiye ku ishuri niho bayimaye baragufasha ariko at the same time nawe nk'umuntu buryo ugize ibyago especially ubuze umuntu ni byiza kufata pause ukaba wafata umwanya ibyo wirukagamo ukabireka gatoya ukarira ugaca muri uwo mubabaro kuko burya nibwo umuntu akira abantu benshi nicyo nabonye ko nyine dure nk'abanyarwanda twaciye mu bibazo ariko kubera n'ibindi bibazo biduhamagarira navuga by'iterambere tubyitewe na gushaka amafaranga n'ubuzima ntabwo tugira umwanya wo ngo nicare hamwe ntuze mfate na konje ku kazi byibura y'ukwezi ndire pe kandi burya niwo muti wa mbere umva nakomeje niruka nibwo nitangira ishuri kandi ni competitive in university ntabwo nari bari kuma admission ngo mitenyanga mitanjemo ariko nabyo nabonye ko ari imana yacinzira bigende gutyo so kuko nagiyeyo mita mbona ko barambwira ko bafite na services za counseling z'ubuntu kandi vraiment université nigaho ni université iri izwiho gusohora aba therapist bari recognized bakora akazi neza cyane kandi na université ya gikristo ni iyihe yitwa Tyndale University so iri muri Toronto yamfashije ku hari umuntu wambwiye ijambo ngo wavuga mu kinyarwanda unpacking ngo no gupakurura nanjye byamfashije gupakurura muri iyo myaka ibiri yari imyaka y'agahinda pe ariko nasubiye inyuma kuva mu bwana gato wenda poromoka n'amahirwe nagize abantu benshi batagira n'amahirwe mukuru wanjye atigeze agira so kandi nibwira neza ko yagira hari impinduka nini yari kuba yarabayeho so mu kwiga rero iyo porogaramu no kujya muri terapi ndavuga mana ibi ni gute abandi bantu babibona kuko umuntu wese especially wahuye n'ihungabana icyo kintu bita gupakurura unpacking kiri very important kugira ngo abashe kurimo byakugemereye byagutsikamiye ukabisubira inyuma ugende kuko ikintu dukora iyo ubona ko nta kuntu ufite aho ubirekurira
twese turabizimya tukikomereza nangira imyaka yose nicyo nagiye nkora ikibazo kikabukazimye kikomereza akavuga ute eh reka nigende n'ubu nta mpamvu bingi binyine eh ariko ari kimwe nyine cyiza nk'icyo kuri ngiye that was my sister nk'abandi ashaka kugira ikindi kintu kuko buryo baravuga ngo trauma ihungabana bavuga ngo ubwonko bubika imibare do cyangwa se bibika imibare ibintu bibaho keep the score so ikintu cyose kibona nkuko wishimye ikintu cyose wishimye muzima ntabwo ukibagirwa nibyakobaje bigumaho so urumva rero iyo tutabirekuye ntaho bijya umunsi umwe biragufata tu so nangira nibaza ko byamfashe muri icyo gihe kandi burya no kunamira abantu bawe baravuga psychologically ntago ubunamira icyarimwe kandi abanyarwanda bure nibyo twagiye dukora abantu bacu twabarira icyarimwe ariko uburyo umwe ubugomba kugenda wabuze benshi ubaririra icyarimwe ntibikunda kuko ufite relationship itandukanye na buri umwe so ubugomba kugenda kuri umwe nk'umbura mukuru wanjye nibwo bwa mbere naririye ababyeyi banjye ntabwo nari narigeze ndi ntabwo nari nzi ko binakenewe suko numva ko okay twarababuze n'abandi bose barabuze dukomeza ubuzima ariko mbura mukuru wanjye nibwo natangiye gutekereza mana yanjye none nda wanyereka papa wanjye wahumo wanjye kubera yuko mukuru wawe niwe wari warabaye hapa yes agatuma nibura udatekereza cyane kuri papa urumva rero niho nasubiye inyuma nongera kwibuka ko ndi imfubyi ndasubira inyuma bimera nabi nari mfite iyo counseling nayijyagamo rimwe mu byumweru bibiri ko kenshi bagwa rimwe mu byumweru kuko guhimweru kimwe ikindi ufata umwanya kureflectinga gutekereza ukore na exercice bagwaye none usubireyo napfaga kwinjiramo nyine nk'iminota icumi ya nyuma nahitaga nyamanura amarira hose nyine ariko nagize imana mbona umukansira mwiza cyane turakorana iyo myaka yose biramfasha urugendo so niyo hantu rero aho hantu umukuru wanjye apfa nahise mvuga ntabwo mfite ubumenyi bwinshi ariko hari ikintu gikwiriye gukorwa ndavuga nda maybe ndatangira mvuga kuri social media mbwira abantu ariko something have to be done nibwo rero nahise ntekereza gushinga uyu muryango natangiye witwa beyond the veil mission so ndawutangira naho rero nyine nabitangiye ndavuga hari ikintu gikwiriye gukorwa kuva muri 2019 niho natangiye uyu munsi donc nibaza ko wenda agace k'ubuzima bwanjye ngwaye nibyo wambaza nk'ikindi kibazo nibyo ngibyo mwabyumvise mu by'ukuri abantu bafite ihungabana ntabwo ripfa gushira gutyo gusa nkuko abivuze turi mu gihugu cyabayemo jenoside yakorewe abatutsi amateka ashaririye aremereye amateka isi yose izi nubwo hari abakeya ahakana noneho kuyahakana byo ni ibintu bisubiza umuntu inyuma umuntu wakwiciye araje aravuze ati ibyo ngibyo urimo uravuga ntabwo ari byo urumva ukuntu umuntu ashira donc umuntu uri mu gahinda katarashira uwabiguteye araje aravuze ati oya ntabwo byabaye urumva umuntu arongera akasubira hahandi kuri zero nk'uko abivuze biba ari urugendo gukira cyangwa se kwakira ubuzima ugakomeza ugarwana intambara y'ubuzima ugakomeza uyu munsi hari undi muntu ugiheranwe n'ihungabana cyangwa n'aho gahinda wamubwira iki nawe wabashije kugakira utari n'iwanyu aho ngaho mu mezi umunani wamaze wirirwa umunsi wose wari muri Canada hari umuntu rero uri hano noneho aho byabereye ugihura na babandi bamuhemukiye kandi akaba akwiye gukomeza urugendo rw'ubuzima akaniyunga nabo akabababarira hari n'umuntu barabuza abantu ababarira umuntu wamuhemukiye akaba yarigendeye akanga no kuza kumusaba imbabazi umuntu akubwira ati ko mpari ngo nguhe imbabazi uri hehe nibura ngo uze umfashe umutima wanjye uruhuke umuntu wamubwira iki umuntu ugiheranwe uwo muntu rero ikintu cya mbere navuga ukoresha ijambo ngo nakize agahinda cyangwa sinakize ihungabana ntabwo narikize yes icyo kintu ikintu cya mbere ntabwo narikize ariko byaroroshye ntabwo bikifiteho imbaraga kuko iyo dukoresha ijambo gukira ngiye kuri njyewe niyo perspective yanjye kuri njyewe numva ko iyo uvuga gukira nk'aho ibyari mu mutwe byose byibagirwe nk'aho bitigeze kubaho ngiye nkunda kuvuga cyane isanamitima restoration kuko isanamitima bivuze yuko ibyambayeho bizahora bihari nubwo najya muri counseling nubwo najya muri therapy ko niyo kintu cya mbere gica abantu ntegera avuga ati ya counseling sizanamarira n'iki ko ngiye n'ubundi nkahura n'aba bantu ariko hariya iyo ubonye ubufasha ntabwo biba bigifite nk'ibintu ndi kukubwira nko mu myaka ishize nk'umwaka ushize ntabwo nabashaka kubivuga ntari kurira ntabwo byari gushoboka ariko uyu munsi nubwo mbivuga ejo bundi nagiranye ikiganiro n'abantu umuntu wari uri gukora ikiganiro we yari ari kurira njye ntabwo nari ndi kurira ariko numva imana iranyibukije bigenda byoroha bigenda byoroha kandi bigenda bigushiraho imbaraga so navuga ko wenda dukomeze iryo jambo the healing of trauma cyangwa se gukiza ihungabana n'urugendo rw'ubuzima hariho urugendo rwa mbere ni ukubanza kumva ko utekanye aricyo kintu kigoye ku bantu benshi kuba ahantu wumva utekanye kuba ahantu wumva abantu bakumva hari igihe usanga uri no kurira n'impamvu benshi badakira vuba
uragenda muri aho kuganira n'umuntu watamuru gugahura n'abantu bakwibutsa bya bintu byose abaturanyi bakwibutsa ugasanga biragusubiza inyuma cyane igikorwa cyame no gutekana ahubwo rero ntabwo ari amahirwe abantu benshi bafite so ikindi wenda wabwira nk'umuntu wahuye n'ibyo bintu ikintu cyonyine njyambwira abantu no gutakaza ibyiringiro hanyuma kandi ukagerageza gushakisha ikintu kiri kuba mu buzima bwawe icyaricyo kuko nkangiye gutangira kumenya oh ihungabana n'ikida oh uziko kumbi bira bintu byatwaye mukuru wanje dukwiriye kubimenya nta kuko abantu benshi bitanye ihungabana nkawe umuntu ari umusazi bakumva ko guhungabana ari umuntu wataye ubwoba mbere nari mfite n'ubwoba bwo kubivuga ko onahuye n'ihungabana avuga n'imivugano bavuga ko uri umusazi ariko ntabwo ari byo ubushakashatsi bugaragaza ko 98% y'abanyarwanda mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi babonye cyangwa se babonesheje amaso cyangwa se bakumva ihoterwa ryakorewe abantu ari ukubica 33% banafashwe ku ngufu y'abagore so urumva uvuze 98% ntabwo bukira ubwoko ubuntu ni abanyarwanda urebye ni hafi ya bose twarabibonye Yesu umwihariko nyine ni ubayikorewe ariko noneho tuvuge hari abana babonye nk'ababyeyi banica abantu hari abana babonye nta umunyarwanda wese yagiye abona ikintu kandi urebye ibimenyetso by'ihungabana hari ukubona ihohoterwa n'amaso yawe cyangwa se ukabona uwo rikorerwaho cyangwa rikanagukorerwaho cyangwa se impanuka cyangwa ibintu bindi bitandukanye urumva hageze rero icyo kintu twese twahuye n'ihungabana kuba warahuye n'ihungabana ntibivuga ko uzagira ihungabana rikugiraho imbaraga biratandukanye hari ihungabana hari ibyo bita PTSD na za complex trauma ariko ihungabana ryose ntabwo bivuga ko rizakugiraho uburemere bigira ingaruka nyinshi ariko niba koko warahuye n'ihungabana iryo ari ryo ryose ni byiza kugira ikintu bikoraho bishoboye so rero uvuze iti ikintu nababwira kera njyaga mvuga nti oh genda ushake ubufasha ariko nzakwibuka ko ntagara amahirwe abantu bose bafite kuko biranahenda mu Rwanda biranahenda cyane natwe iwacu isaha imwe ni nk'amadorari 150 utagize imana wenda uvuga uti mfite assurance kandi na assurance usanga zitanga nk'amasesi 10 gusa kandi burya umuntu wahuye n'ihungabana ntabwo umwirukanse urebye n'ubwoko bw'amaterapi abantu bakoresha hari iyo yitwa inda solution focus therapy ni terapi umuntu uza afite ikibazo ashaka inama zihuta niyo ni nk'amasesi ya 6 izindi uwo mwanya umuntu akisanzura nk'umuntu wahuye n'ihungabana bishobotse nta nubwo umubare n'imyaka cyangwa amasesi uramureka kugeza igihe azumva akirekura kidefura ibyo si urumva nkareba nk'umubare w'abanyarwanda byazashoboka se ni imyaka myinshi cyane ariko hariho uburyo bwinshi butandukanye especially nk'uyu muryango natangiye njya mbona n'indi miryango myinshi Beyond the Veil Rwanda ibuta niho dukorera ubu ngubu turi gushyira imbaraga cyane mu byo bita ama group therapy gufasha abantu benshi icyarimwe kandi ushyize no kwigisha cyane so nubwo ibyo byose utabibona icyambere ni ugushaka kumenya niki kiri kumbaho dufite n'amahirwe ya internet kuri iki gihe nta muntu ubyibura udafite n'aka internet ugenda ushyira no muri YouTube cyangwa hari inyigisho nyinshi cyane zibivuga etape ya mbere ni ukumenya hari ikintu kiri kumbaho kandi ntabwo ari ukuvuga ngo ijambo ari normal ntabwo twarikoresha gutyo kuko rigize gutyo umuntu ahita yumva ko hari ikibazo kiri muri jyewe kumva ko ahubwo ntabwo ari njyenyine kandi ntabwo ari ikibazo nisangije kandi ahubwo ni ikintu gisanzwe kibaho kuko umuntu agiye muri accident ahura n'ihungabana ushobora no kurwara ushobora kujya muri medical procedure cyangwa se kwa muganga bakakubaga bikagutera ihungabana hari uburyo bwinshi umaze kumva ko ihungabana ukareba uburyo ubwonko bukora kuko ihungabana riza gute se ni stress ijya ku bwonko uburyo dusubiza iyo stress uko ingana nibyo bishobora kuvamo ihungabana so niba ari ikintu gikorana n'ubwenge ni ukuvuga ko nta cyaha wakoze ntabwo ari ukutazi ubwenge ntabwo ari ukutari responsible ahubwo ni ikintu kibaho mu buzima so iyo umaze kumva ari ibyo ngibyo ugahita wumva ni iki nakora ko ntafite amafaranga yo kujya muri therapy basi hari umuntu nzi se basi navugisha mbona nizeye mbona umuntu wanyakira kuko iyo tuvugisha n'abantu bafite ihungabana ntabwo uri hano kumwigisha kumubwira ibyo adashoboye n'ibyo ashoboye icya mbere tuba dukeneye ni ukumwumva hari umuntu wanyumva kandi ndagushimira ibintu ujya ukora ujya uzana abantu hano ukabumva pe njya mbona n'uburyo ubaha space most of the time nta nubwo wiyerekana ubona ko focus yawe iri ku muntu uje kuvuga that's something powerful that you do so kumwumva hari umuntu mbona wanyumva ushobora no kumubwira uti rero nje kuganiriza ariko nsishaka n'ibitekerezo byawe ndakunyinze nyumva gusa
Hari abantu benshi bambwira bati wanze kunyumva nkambwira ko byara nanjye byambanye byinshi. Icyo giye bari kunyari wowe. Ubwo icyo giye buri ntiyari wowe habwa rundi muntu wenda ari kumumva. Hari n'izindi case utafite n'umuntu wabwira birashoboka kuko ihungabana rituma dutakaza ibyiringiro. Kwina ko kwizera abantu. Kuko most of the time especially nkanje mfashe my lived experience ibyo naciyemo usanga wabyabyutse abyeyi bayo babicira amaso yawe nkanje ababyeyi banjye babicira amaso yanjye nabantu wakundaga uri umwana muto baragusize gutyo ugiye kwitabaza mu bavandimwe o ntabwo tubushaka kandi abavandimwe uzi ko ari aba hafi cyane bamaraso ugiye muri za nshuti za hafi cyangwa zindashimira nk'inshuti za hafi zari ababyeyi banjye dufite inshuti nyinshi zatugire neza pe mu bushobozi bwabo ariko nk'abantu wizera icyizere cyabo wabonagamo igisubizo cy'ibibazo wabo wavuga guti hariho umuvandimwe sinjya mwibagirwa cyako zinaramo bari ubu nta kintu yabimbwiye nakimwe ariko umunsi umwe ndibuka batwirukanye ahantu hamwe tugiye kumureba kandi ahantu hari n'imigabane y'abamwe bavandimwe yacu avuga ngo kandi njye n'ababyeyi ngo bari abantu ngo bakura muri Rufena ngo bakabatwara guhinga ngo iwanyu ngo bamuturuka kwa panyi ubu wamwaramenye ubwenge urumva nawe ntabwo yadushakaga kandi ariwe twari twirukiye so ibyo bintu bituma utizera abantu so urumva rero niyo mpamvu nk'abantu benshi niyo babwiye abanyarwanda benshi tuvugisha umuntu warekasha ngo nta muntu avugisha ngo buriya wakwizera ute se niyo usanga buriya abanyarwanda bafite n'ukuntu bizerana hagati yabo bari kuvugana kuko buriya hari ukuntu nyumva nanjye hakumva vuba vuba so icyo gihe rero hari igihe mu gihe utizeye n'umuntu n'umwe bigenda gute so ari uburyo bwinshi bukoreshwa hari uburyo bwinshi ushobora kwandika ibyo wiyumvamo byose ukandika ukandika hari no kwivugisha hari n'uburyo bwinshi ushobora no kwivugisha ukabyivugisha wenyine kandi kwivugisha bavuga ngo umuntu aba yasaze oya buriya ntabwo hari ukwivugisha wagize crise wenda yimwe muri mental challenges cyangwa se mental illness ibyo byo bibaho ariko hari no kwivugisha wabipanze ukavuga uti ndafasha umwanya nk'uwari igihe ushobora gufata ushaka kwiruhura mu mutwe ukaba watambuka nk'ahantu muri jaride cyangwa mu gashyamba keza utambuka ukaba wakwivugisha nk'ibintu swat ushaka kuba ari kwivugisha ibintu byiza wivugisha ibintu byiza usubiramo uti wenda amateka yambayeho ntabwo ari yasi ugasubiramo ibyo bita kwiyaturaho ibintu byiza cyangwa se ukavuga uti ndasubiramo ibi ngibi byanduhije subiremo ibyiza ikintu nabwira abantu bamwe njye mbabwira therapy cyangwa counseling ni privilege kandi birababaje cyane ariko nanone ikindi babwira nta muntu wo kurenganya nitwe two guhagurika tugashaka amaboko twagira icyo gukora kuko iyo ndeba uburyo gutraininga umuterapisi cyangwa se umukansera bisaba imbaraga nyinshi ugomba kumva ko ni umuntu uzakorana n'ubwenge bw'abantu uwo muntu agomba kuba afite ubwenge yes agomba kuba ari ekipe bihagije ntabwo rero uzamutraininga mu minsi ibiri itatu nk'ubu nanjye porogaramu yanjye nyirimo nyimaze imyaka ine ubu ngiye gutangira stage n'urugendo rurerure pe kandi ruvunanye rero niba kandi ibintu bya mental health by'ubuzima bwo mu mutwe mu Rwanda n'ibishyashya so urumva turi mu gutanga ubufasha kandi twigisha n'abantu bafasha n'urugendo so icyo gihe rero niba ubufasha butari bwinshi hari n'iki twakora icya mbere kwibuka yuko ntawe gufasha utavuze mu gahinda kose urimo uri hasi umerewe nabi urumva ko nta n'ubwo ufite ijwi ryo kuvuga ubika uko bimeze kose nutagira ikintu uvuga nta muntu uri bumenye nyambwira abantu hari ngewe nubwo naba nageze hasi bimeze gute basi mfata n'akamesaje nkabwira umuntu uti mu masaha atatu basize kumpamagara rero ko ibintu bimeze neza kundumva byanze cyangwa se please check on your friend kuko ubungubu ndumva ibintu byagurumanye ni byiza ko byibura uri leasing akantu gaha information y'abantu ko hari ikintu kitari kugenda neza so nta muntu wagufasha utasabye ubufasha uko bimeze kose ikindi kintu nabwira abantu ni uko niba ufite ubushobozi mu kazi kawe mu tuzi twinshi ariyo usanga bafite ubufasha batanga nubwo baguha izo sosiyete ebyiri cyangwa eshatu buryo ufite aho utangirira ujye ubwemera kandi hari igihe abantu usanga bafite ibintu by'ubumongaliste ugasanga hariya na hacibu kuko amaorganizasiyo menshi inaha usanga aramanuka cyane ku baturage bo hasi cyane kandi njye nabonye bafite ama services menshi cyane aho ugasanga ndi umuntu w'umusirimu mpaka nzagende muri bya bindi bigezweho hari igihe ushobora gusanga aho hantu hari ubufasha wari ukeneye ni ukwirekura ikindi mvuga wenda ari no mu hantu duteranira henshi cyane ni ugukangurira abantu bafata umuntu niba ari mu macaci niba ari mu mamosike niba ari mu kiliziya bajye bakuramo umuntu umwe bamwohereze kubyiga byibura ko muba mufite abantu benshi kandi barabizera babashe gufasha ikintu ariko ikintu mpora mvuga kandi kimwe muri values cyangwa se indangagaciro z'umuryango natangiye ni ikintu bita ibyiringiro ibyiringiro uko bimeze ibyiringiro kwiga education hope byiringiro
hamwe n'isana mitima nukumva ko ibyiringiro igihe cyose ukibifasheho shakisha witegereza umuntu aza kumfasha umuntu aza kunkora ikintu so ugire nk'ubu ngubu tuvugiye butare dutanu twatangiye abantu badabwira nk'inimero muhamagara umuntu muvugishe muhamagara aragufasha ariko ugasanga abantu buri gihe bashaka bya bindi biri hejuru cyane yes aha mu byo wavuze ndaje ngaruka ku muryango gatoya mu byo wavuze harimo gushinga urugo ukiri muto ni nabyo benshi mu bakobwa ba bari bakuru kiriya gihe cyangwa bari baravutse mu gihe Jenoside yakorewe abatutsi yabaga abenshi ikirangira u Rwanda rugitangira kwiyubaka abenshi bahise bashaka ingo muri 17 n'umunani hari n'abazishinze bafite 16 hari n'abazishatse mu buryo buri force batabihisemo juste kubera yuko iwanyu ku musozi ubona nyine n'ubundi nta yandi mahitamo kavuga tureka reka mfe kugenda nshinga urugo nawe warushinze utaragera 20 warukiri mutoya uko byagenda kose ingaruka inyuma ziraza uko byagenda kose niki byagukozeho muri wowe ko warashinze urugo utaraba tayari ukiri mutoya muri wowe yes wenda ntabwo ndi gutangariza ibintu byinshi ariko wenda ikintu navuga kuko biramfasha kuganiriza abadamu n'abakobwa cyane first of all ushinze urugo uri muto ntabwo ubukuze cyane mutwe navuze kare ngo ubukuze burya ubukuze kwakira ibibazo gusa ntabwo ubukuze kumenya ubuzima bugenda gute so urumva gushaka uri mutoya kuko nyanganira n'abandi especially aba survivors benshi yatuvugana bubatsa ari batoya nkanjye wenda muri situation yanjye ngiye twarakundanye pe twarakundanye tunakundana akiri hano no mu Rwanda ngira ngo nyuma y'umwaka umwe nibwo yagiye ari mu mahanga hanyuma ariko tuvuga urugero nayo ndangije secondaire sibyo nange nakuze nshaka kuzaba umunyamakuru ndumwara muto buriya uri ku munyamakuru twaga niziri radio wakora kuri televiziyo y'u Rwanda radio wiraburaga bagiye gavuga ngo turasekira gihe eh nange none nkahita numva eh nza umunyamakuru ngomba kuyavuga ati eh ariko n'ubundi numvaga mfite impano muri ngiye kuvuga kwandika ariko nabyo uri gukora ubu ngubu yes namukuru wanjye kandi ni she's my biggest inspiration muri ibyo bintu yari umuntu ukunda gusoma yize interpretari y'ubutari yari umuntu ukunda gusoma kwandika imivugo nange naramwiganaga cyane numvaga ibyo bintu bindi nari mfite indoto nyinshi cyane numva nshaka kwandika oh by 25 ndashaka kubona yanditse igitabo nuko mu muryango w'abantu bafite imbaraga cyane family yanjye vraiment yababwiye ama role models n'abantu tuvukana bafite imbaraga kandi bazi ubwenge bafite ubushake cyane yababwira ngo muri bose ni njyewe ndi hasi cyane so urumva nari mfite ibintu byinshi nishakamo ariko ndangije secondaire ngo nk'urugero ntabwo nabonye amanota ya bourse wenda izo universite za leta nayo faje yafatiragaho ya standard ntabwo nari nyafite nta muntu wari kunyishyurira universite so ndibuka nari mfite akazi nakoraga hariya hafi ya ecole belge ari ahantu hariya videotheque so yari imwe muri kigali zari nshyashya ntabwo nahembwaga amafaranga menshi cyane so urumva icyo gihe nashaka kujya kwiga ariko nta bushobozi muri university ndi umuntu ukunda kwiga cyane mbishoboye ntafite nakwira mu ishuri burundu nashaka gukora ibyo byose ndibuka nagiye no gusaba akazano gukora kuri reception hariya ari kuri radio flash ko numvaga ko inzu ya mbere inzu ntabwo nakabonye icyo gihe ariko numvaga ko mfite ibintu ariko hagati aho nk'umwana w'umukobwa ibyo byose bitabonye igihe haje situasi tumurongorwa that's the best option nicyo okay n'uwundi reka n'uwundi se sindi kwiga kandi naraga ko bwakeza n'umbona ubu narahindutse maze gusunika batatu so naraga ko bwakeza cyane so urangije kwiga ufite akazi kaguhemba ubusa nta kindi kandi urumva naraga ko bwakeza inaba bari kugutereta cyane ari benshi kandi nari n'umurokore ubwo kandi uti rero ntacyo reka nanduruke nge nta kindi ubona so urumva navuga ko ntago navuga ngo muri iyo situation the only option ubu ufite benshi ku bakobwa na bagenzi banjye ni ukurongorwa kuko benshi ntabwo nawe mahirwe bayagize so urumva rero ariko iyo mba mfite opportunities nk'abandi bantu nari kuba ndi muri university nari kuba natangiye kariyeri yanjye ndi mutoya ariko icyo gihe urumva bikwinjiza mu rugo uri mutoya nk'uko wabuze rero kurongorwa uri mutoya ntabwo ari ibintu byoroshye especially you remember ntabwo unafite family kuko burya urugo ari abakobwa ujya ubona n'abahungu ngo kubaka ni njyewe n'umuntu wanjye burya urugo ni family ni umuryango munini mugari ndiwumva bitameze neza ugahita ukonsira si no kuvuga no kutameze neza burya urugo ari ukubyara ubukeneye umuntu uza kugufasha
aruku no kumenya uko uba kukeneye abo batante bawe ukeneye abantu bawe so ni ibintu byinshi cyakoze wenda ntago ndi buvuga ibintu byinshi mu detail nkuko nakubwiye afite family nini kandi nukuri until now ni inshuti zanjye ni especially abakazi nzibe ni inshuti zanjye cyane kuva ndi muto twarakuranye n'abagenzi banjye so nabo bambere family ariko ndi gushaka kubwira ko kurongora uri muto uvuye mu ngaruka nk'izo ntago ari ibintu byoroshye cyane especially nubwo ufite izo family wenda ziturutse kuwo mubakanye hari ibintu byinshi bikwibutsa kuri wenyine byinshi cyane every year fete yose ikintu cyose ubika ko harije ufite abantu bangahe uri kwabarira ku ntoki kandi nta nubuzi ko nta especially nta wenda bari hafi no mu gihugu cy'amahanga hari ibintu byinshi biragoye pe mu buzima busanzwe urongora muto biragoye none urongora muto udafite backup support ni nubundi bufasha nta nubukuze waciye no mu ngorane nk'izo ni ibintu bigoye cyane ariko navuga ko nkuko nabivuze kare especially kugira ibyiringiro wenda indi benefit ngira ndu umuntu usenga cyane ni bimwe mu bintu byagiye binkomeza cyane ariko I can tell you ntabwo ari urugendo rworoshye habe na gatoya nk'abakobwa ndababwira benshi waba waraciye mu bibazo utaraciyemo ni byiza kurongora gukuze especially waratangiye kariyeri yawe warize amashuri yawe ugenda uzi ngo ubu ngubu ni ngiye kure kwita ku rugo yego nzakomeza no gukora ibyo nkora ariko udafite pressure nyinshi cyane ikindi kintu nakubwira nyambwira abantu nkatwe twaciye mu bintu nk'ibi nta cyumba cyo gukora amakosa kibaho there is no room for mistakes ikintu cyose ukoze hari navuga nini hari monitoring biri hafi aho ngaho ni ukuvuga ndibuka uri umwana muto wabwira ngo imfubyi yiga imirimo hari amagambo batubwiraga turi abana bagiye kukurira nkana imfubyi yiga imirimo ugomba gukamira ukiri mutoya turaburaya turanabwirana ujye wibuka aho twaturutse ntugakora ibyo bintu kuko uzi ko ikosa ryose cyangwa ikibazo cyose ugira kigusubiza inyuma imyaka nk'icumi any mistake you make igusubiza inyuma so kuri twebwe rero usanga tuba turi nko gukora ku bintu bita autopilot usanga buri munsi uvuga ejo bimeze gute nta backup ufite uhora ushaka plan b kandi uhora ushaka gukora kuko ubuzi ko nta wundi muntu ufite ni njyewe abcd buri kintu cyose n'abavandimwe banjye mfite nubwo mbafite ariko twese tugomba guhora turi gukora kuko ntabwo njye mfite amahirwe yo kuvuga ngo ninakora papa cyangwa mama cyangwa onkere baza nkavaringa so nta wundi ni wowe so duhora utekereza ndakora iki ejo ntagikora n'ibipfa nta muntu uhari so niwe backup iyo pressure rubaho kandi iyo ukoze ikosa ntibagufata ikosa nk'umuntu akoze ikosa akoze kubera yahungabanye arakaye kubera yahungabanye arize kubera yahungabanye avuze nabi kubera yahungabanye ibintu ari kuvuga ngo umukobwa yarahungabanye ikintu cyose ukoze abonye asigaye yarambaye gutya uhora umeze nk'umuntu wigengesereye umeze gutya ntukore ikosa gusa uko ugenda ukora especially ubona n'ubufasha nk'ibyo ngiye ntabwo bikingira agaciro so ndavuga wowe genda niba uri kubivuga gutyo birakureba niba nkoze ikosa ndi umuntu ariko mbere byari bigoye kandi n'ubu nibyo dukoreramo so urumva usanga nk'ibyo bintu byose ndibuka naho twabaga twirera ukuntu abantu batuvugaga batushyiraho isoni ikintu cyose ameze gutya kubera n'abana ndibuka batwitaga amazina ngo dore abana bo kwa mbega ubuzima ngo dore ngo abana ngo bariya ngo nta muntu ubarera n'ibirara ibintu nk'ibyo bakagukoza isoni cyangwa se abakobwa benshi nk'ibiganiro tugira benshi urongowe n'umuntu ufite famili nini wowe ntayo uturukamo usanga bavuga yarongowe kubera ko ashaka kurongorwa n'umuntu ukize cyangwa se donc c'est comme si we nta value ugifite wagira ngo ibintu byose nubwo watera imbere guste abantu bakomeza kukubona ahantu hasi cyane so ariko kimwe mu bintu pawanjye mbwira abantu burya guca mu ihungabana twafata example y'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi cyangwa umuntu wese wahuye n'ihungabana buriya nizo mbaraga zawe iyo ubashe kuri camo ukabishobora ndababwira nizo mbaraga zawe ikintu cyose umuntu akoresha kugushyira hasi nizo mbaraga zawe zo kuzamura ubuze rero n'abantu bahuye n'ibibazo mu buzima byinshi nibo bahesha umugisha abantu benshi cyane so usanga rero ubungubu ndabwira abantu ikintu cyose hari umudamu umwe twari turi kumwe ejo bundi atajya kumbwira ngo Lydia ngo ni ukuri ngurumva ngo ntekereza ngo no kongera kurongorwa umudamu yafite umwana umwe yatandukanye n'umugabo we ngo cyangwa gukora ngo bino bintu ngo nkumva ndatinye ngo nabaye desi mu buzima ndamubwira uri umugore yego ndamubwira utinya gufata risike yego ndamubwira risike ya mbere wafashe mu buzima risike ya mbere wafashe ni ukurongorwa
kuko umuntu wese ushaka guhitamo kurongorwa ni ministere nini cyane igusaba yaba umugabo umugore igusaba imbaraga nyinshi cyane kwitanga no gutakaza ibintu byinshi arimo gutanga no kubitakaza niwe umuntu wese ushyira ku ruhande uruguka rushyira imbere umuntu wese kuri isi niba ashobora kurongorwa nta kintu kwisi utashobora nukuriye gutinya iyo business uzabyukuyikore ibyo bintu byose washaka uzabyukubikore so ikintu risk ya mbere mu buzima ni ukurongorwa for me ni kurongorwa eh ndabyemeye kubera yuko mpamvu byemeye nuko mu rugo hari n'igihe uvuga uti nta kibazo reka bibe ngewe nge ku ruhande ukiyibagirwa ko bw'umwana wawe cyangwa bw'umugore wawe ukavuga uti reka ngewe nta kibazo yes udoko witangiye urugo benshi batakaza amakariyeri yabo kugira ngo family ibeho neza benshi batakaza yaba bagabo n'abagore aho nitwafata hamwe ariko cyane cyane ku bagore so iki kintu iyo risk yo nyivuga ngiye ntabwo ari na risk mbi ni ikintu gikwibutsa kuri umunyembaraga niba ushobora usibye no kurongorwa niba nakundanaga n'undi muntu muhuye mukuze mugakorana mukagendana mutari muziranye nta kintu udashoboye ku buzima kandi ikindi kwibuka yuko nubwo tuvuga abantu b'abanyembaraga kwakirana kote yuko ari ubwo bitunanira ubu ngubu ntabwo ngira ubwoba mbyutse nkarakara narakaye nyine urabikoraho iki se ibyo ku buryo umuntu wese kina kuvugaho kibi bigaragaza uwo ariwe muri we ntabwo ari wowe iyo mbonye ukambonamo ikibazo kibi buri gihe ni probleme yawe icyo gihe rero ukomeza udiringe nabyo ngenda akomeza ubuzima ubuzima ni ukwishima ubuzima ni ukurakara ubuzima ni ukubara ikindi kintu nabwira abantu ariko usanga ibintu bya social media ibintu byose babyita ihungabana ibintu byose ni depression kuba waciye mu mubabaro ntibivuga kuri depressed kuko wageze muri clinical depression ni indwara iyo ni indwara ahubwo no kugira ngo uzaveyo kabisa ukeneye ubufasha bukomeye ariko kuba waciye mu gahinda nibyo pe kandi birakwiriye ariko ni ukumva ko n'ubuzima n'ubuzima nk'uko wavuze uti wenda nagengeye muri therapy ntibivuga ko ejo nzamera neza ejo nshobora guhura n'ikindi kibazo kandi nta kibazo nshobora gusubirayo ariko kubera ko ubu banyigishije amatuzi ibikoresho byo gukoresha ese mbabaye nakora iki nishimye nakora iki rega no kwiga kwishima kuko iyo waciye mu bintu nk'ibi iyo wishimye uzi ikintu kiba uravuga ngo reka ne guseka cyane ngo kuko ejo ngo ushobora guseka cyane ejo nkazabura ukaba ufite amafaranga yo ubu ndi kuyabyinira ariko ejo nzayabura so nabyo birakwigisha kongera kwizera ko nibi nabe ejo ubwo ni ubuzima ariko ntibivuze ko ubuzima buzahora gutyo nishimye ejo ngomba kubabara mbaba ejo buri haza kwishima ukumva ko ubuzima buri bukomeze kandi bugende neza niba utanagenda neza ntabwo ari kuri the victim ahubwo ni uko ubuzima ariko nk'uko bumeze yego umuryango washinze rero uwutangira ni iki cyagusunitse ni iki cyagupushinze ni iki cyatumye uvuga uti wow ibi ngibi ngomba kubikora yes umuryango witwa beyond the veil mission ni ijambo riri mu cyongereza nasobanuye icyo rivuga urabona ikinyabwoye ikinyabwoya kigira igihe cyo kubaho urebye logo yacu ifite logo irimo ikinyabwoya kiri guturuka ikinyugunyugu kiri guturuka muri ka kantu ikinyabwoya kibamo kiri gusohoka ntabwo nzi uburyo nakita ayo magambo mu kinyarwanda bayita ngo ni cocoon so urabona ikinyabwoya kiri gupfa kihinduka ikinyugunyugu ngo niko bigiye so ni etape zibaho so urumva rero ikinyabwoya ni navuga iryo jambo beyond the veil numvaga nshaka ikintu cyatuma abantu batekereza ko nyuma y'urupfu hari ubuzima iyo mvuga urupfu ntabwo ari ugupfa bakurangize bagutware bagushyingure hari igihe ubuzima bugukubita ukumva neza urapfuye ese akishoni nabyo birashoboka so hari igihe ubuzima bugukubita ukumva ntabwo uzongera kubaho wumva ubayeho koko so urumva nafatiye kuri iyo concept y'ukuntu ikinyugunyugu kibaho habanza gupfa ikintu iyo kiri no gupfa kiri gusohoka mushaka ukabona ukavuga uti buri wagakurura nkagakuramo ugakuyemo wanakica ugomba kugiha umwanya kikagira nani etape yose kigasohoka kikavamo ikinyugunyugu so rero beyond the veil ni ugufasha abantu kureba kure y'ingorane zabo bifashishije iyindi mboni ibibazo ABCD biraho uraza umbwira nanjye ndakubwira nk'umubwiye ingorane nakubwira ama excuse nk'igihumbi ariko nyuma y'ibyo byose hari ubuzima so that's the message numvaga nshaka gutanga kugira ngo abantu mukwita gufasha abanyarwanda kwita ku buzima bwo mu mutwe habeho icyizere cy'ejo nubwo uyu munsi mu nzu byanze kubyuka no ku kazi byanze wenda ubungubu ndi no gukorera muri counseling ariko babone ubumenyi bwabafasha swati kwifasha cyangwa abafashe nabo bari kumwe kuko urabona the work of healing trauma isanamitima cyangwa se gufasha gukiza urugendo rwo gukira urugendo rwo gukira ihungabana
ntabwo ari urugendo rw'umuntu n'urugendo rwa twese n'urugendo nkunda kuvuga ngo ni collective healing twese tugomba kujyana ko ubu ngubu hari igihe usanga abantu bakubwira hari ibintu mbona mu rugo ejo twagize event y'abana b'abajeni Butare hari club twafunguye muri group scolaire cyarwa bagenda batubwira ibintu babona twakoraho kimwe ibintu bavugana n'ama family conflict ubwo umwana aramutse afite ubwenge bw'ibintu ntatansubira kurakarira papa we cyangwa mama we cyangwa buriya mama na papa ari guca muri biriya bintu kubera nkurikije ibintu nabonye baciyemo iyi ngiyi ni symptoms cyangwa se ni kimenyetso wenda cyihungabana cyangwa kindi mbogamizi yo mu mutwe bashobora kuba bafite cyangwa se mu mibereho so ku biyacu ya mbere ni ukwigisha kandi gusanga abantu bose aho bari tubishoboye tugatanga ubufasha kuko ntabwo twigisha gusa tugenda no mu bigo byikorera abaganga abantu kuko n'abantu ba pasteur cyangwa ba padiri ari gimuraza kureba ukamusengera ariko ufite connaissance tuvuga nuko ndi kugusengera ntabwo bihagije kandi ushakira undi muntu muvugana hari undi muntu kuko especially abantu bizera byiyobokamana ntabwo nkunda gufata kuri religion imwe kuko ibi ni ubuzima bwa twese abantu bizeye yobokamana bakunda kwibeshya ko gusenga gusabira hagije kugira ngo wite ku buzima bwo mu mutwe ariko urebye ni ijambo ry'Imana n'ese umubiri wacu ukenera kurya ukenera no kwambara no kurira no kwita ku bantu no kuruhuka ibyo byose ntabwo ari mu mwuka gusa hari n'ibindi dukeneye icyo gihe rero nk'uko umuntu usenga arwaje umwana ntabwo ahamagara pasiteri gusa atajya kuri farumasi no kwa muganga icyo gihe no kumva ko no mu buzima bwo mu mutwe niba ari ikintu ubona especially ngira abantu bimaze byumweru bibiri umerenewe nabi muri wowe mu marangamutima mu byumvira ibyumweru bibiri bidahagarara icyo kintu gikurikirana kuko kenshi urabona uyu munsi ejo ukumva byashize cyangwa iminsi itatu ejo ukumva byashize ariko biri buri munsi 2 weeks zigashira navuga ko ni ikimenyetso mpuruza ni byiza ko ugira umuntu uvugisha ubishoboye uri professional utari professional ugashaka umuntu wagufasha kumenya icyo wakora so nuvuga ngo rero nibyo dukora twatangiye muri Canada ariko none dukora naha mu Rwanda tugira imana tubona church ya ADPR bari bafite space nini cyane n'umuntu dukora ni umurepresentative wacu witwa Kaneza Esperance ni umuhanga cyane kandi afite umutima cyane niwe donc uduhagarare kandi ukora hariya nawe mu kansela wa mbere wacu hariya So Ibutare Canada. Ihuye. Ibutare hari na Canada. So Canada ni Ibutare. Nka muri Canada dutanga plus inyigisho ariko hano dutanga na service. Donc service zifatirwa yaba izo kuruhuka relaxation, yaba izo ama group therapy yaba individual cyangwa abantu ku giti cyabo, mariage, imiryango n'ama group cyangwa se n'aba professionnels turabafasha bose. So urumva rero naho twarafunguye Butare muri ADPR baduha space ahantu ho gukorera baraduha n'ahantu hanini cyane hari amashuri ubu ngubu twatangiye twaraheka ibyo ariko turacyakomeza urugendo rwo kuhakora neza so niho rero dukorera nibaza yuko nibyo ngibyo dukora ari umuntu ubishatse ndashobora kuba aha nimero yacu cyangwa se nkayigwa ukaza kwishyiraho yes nibyo rero dukora nk'ariya muri Canada nk'umuntu aje kutuvugisha dushobora kumuha information iyo dufite ubushobozi bw'ama grant twahawe cyangwa se nk'abaterankunga baduha abaterankunga hari nk'abantu twishyurira ama counseling services cyangwa se tukagira tugakora nyine ibiganiro bitandukanye byo kubigisha ariko nk'ahangaha nyine nk'abantu badukorera kuri centre urumva dufite nk'aba counselor bariyo abakorayo tukabasha kubafasha mu buryo butandukanye yego mwabyumvise turaza kubaha contact number y'uyu muryango kugira ngo abari mu Rwanda n'abari hanze by'umwihariko turatanga nimero ya WhatsApp kugira ngo umuntu akeneye kubaza byisumbuyeho ushaka kumufasha cyangwa uwo muntu uri hano mu Rwanda ubwo ntabwo nzi kumumanaginga nimero uri buduhe ariko ibyo ari byose abantu benshi baba bakeneye WhatsApp kubera ko hari nk'abo hanze ubu utari buhamagare direct kuri telefone uba ukeneye kukwandikira nk'abo hanze muri Canada ikintu dukora nko kuri social media turahafite nazo ndazibaha cyangwa se dufite na website yacu nk'aba hano rwose hari WhatsApp nimero niyo umuntu adashoboye guhamagara turamubwira akatwohereza message mu kansela wacu akaba ari bamuhamagara nta kibazo reka tugane ku musozo w'ikiganiro ibintu mukora ni byiza cyane ni serivisi ikenewe hano mu gihugu bishingiye ku kuba ubuzima bwo mu mutwe ni ikintu gishya nabonye na fasiti rero arimo arabishyiramo imbaraga cyane kubera yuko ni nk'aho hari bishya mu Rwanda kubera ubushobozi no kuba abantu batabyumva ni ibintu bikeneye gushyirwamo imbaraga cyane kandi abantu barabikeneye abantu baracyafite isoni no kwitinya umuntu avuga ati
niba mbona na se nari idia cyangwa niba bona ko hari butekereze yuko nasaze dufite societe nyitarabyumva itarabyakira itekereze yuko no kuza kubivugira hano kuri kamera ari ikibazo idia se nawe yajya kuri kamera kuvuga ibintu none se runaka nawe yagiye kuvuga ikintu byamugendekeye urabona ukuntu afite ikibazo urabona ko yahungabanye donc bikaba bikiri ikibazo kuri twebwe ariko nzi neza ko hamwe n'uwo muryango n'abandi bari mu gihugu bagenda babikora muzafasha igihugu mu buryo bumwe cyangwa ubundi ikibazo cyanyuma niki ubuzima bwakwigishije nka Lydia wanyuze muri ibyo bikomere byose uyu munsi akaba nawe arimo aravura abandi bantu yes kimwe mu bintu ubuzima bwanyigishije no gutahura ko mpagije kuko nakuriye mu buzima bagwambira abakubwira amagambo mabi abakwita iki niswe ndande umwana muto kandi ntari n'indaye umva abantu ngo kwa ko ngo nta mubyeyi bifite ngo ugurikirara ngo ugure indaye amagambo akoze isoni ibintu byinshi pe niba ari amagambo yo gukozwa isoni narayaci n'ubu ndacyacamo so ubuzima vraiment naciye mu bintu byinshi ejo bundi tugwanira n'abana baje ni butare urumva bakimbona abonye oh umuntu uvuye muri Canada umuntu ariko ntangiye kubavugisha bose barishimye ko wumvishe oh ntabwo twa tuzi kumeze ushaka kubaciye mu bintu nk'ibyacu urumva ikintu kimwe vraiment navuga ubuzima bwanyigishije nuko ukumeze kose urahagije ikindi kumva ko abantu bose bava ku isi yose yaba umuntu usa nk'umukire yaba usa n'umukene yaba ufite ubwoko buhuhe uko umuntu wese aba ku isi twese we are all broken twese turakomeretse sinzi niba navuga ngo broken bira ni gukomereka broken ntago bisobanuye ntaza kubyivangamo birata igisobanuro bishyize mu kinyarwanda ntago ari nko gukomereka ariko nukumva ko kujanjagurika nukumva ko umuntu wese uri ku isi uri we wese buri hari abantu bajya bibeshya abantu bafite ababyeyi benshi ahubwo ari usanga bafite n'ibibazo byinshi kukurenza so kumva ko icyo kintu umuntu wese ahari ku isi ari broken kandi nkumva ko nkatangira kumenya ibyambayeho ingaruka byangizeho byanyigishije Imana imfashe iryo jambo ndishobore neza yanyigishije kubaha no gukunda abantu bose uko umuntu wese ameze nkubwire n'abantu bose dukora ndababwira principe yacu ya beyond the very be yanyuma kurabizi mu Rwanda ari gicara ukaba munakureye byishisho nabi cyangwa aragusuzugwa ko nabi umuntu wese uzinjira hano hano agomba kumva ko hawe agaciro agomba kumva ko wibashye ntuzere mu ngo yambaye neza ngundi yambaye nabi bafite inda nini bwo n'umukire undara hano ngumeze gute ngundi ngo afite ngo ngwi yaravunitse iyi disability cyangwa se ubumuga cyangwa ntabwo afite uzareba umuntu wese nk'umuntu kuko umuntu wese ahari usibye iki kiri inyuma indani twese burya nta gitandukanye ari buri wese indani afite ikibi afite icyiza kimwe mu bintu ibyo bintu byanyigishe kwakira abantu bose buriya hari abantu bifite izanye dukunda kuburana iyo turi nko muri groupe umuntu bashyize ku ruhande baciriyeho iteka niwe mpitangiyeho hahita amufata avuga umuntu wo muciriyeho iteka ahubwo ntiwatubwira ibintu byinshi cyane no muri family wa muntu bahaye akato uriya muntu mujye mureba ni we icya mbere utanga message y'ukuri kwa family kubera ko mudashaka ko bijya hanze barashaka kubishyira buryo uriya muntu bita bajya bavuga ngo nta muryango bariyo kiriya imiti ikigoryi buriya no muri psychology bajya bavuga ngo babita ngo scapegoat uriya mujye muvuga uri niwe ababwira ati aha niho mukeneye gukira cyangwa gukora neza niwe uvuga ukuri kose k'umuryango umuntu wese cyangwa umuntu mubona mukabona yarananiranye niyo muntu ahubwo dukwiriye guha agaciro ikindi kintu nize niyo umuntu amemukiye mu buzima ubu kintu mpita nkora mu buzima mpita mvuga ndihutisha gutya kugira ngo mubabarire nicyo kintu mpita nshaka kuko nasanze mu buzima amahoro ya mbere ni ukureba abantu bose ukabona ko niba anankoreye nabi buriya nibyo yari afite muri yo biri kumuvuna kuruta njyewe so ni ukuvuga ngo ikintu kimwe nize mu buzima ntugatakaze ibyiringiro kandi umuntu wese uzabona mana yanjye especially mvugisha bene wacu b'abanyarwanda kuko dufite mako kantu ko kureba abantu ari mu iyihe classe ameze gute yazanye iyihe modoka ari kuvuga icyongereza ntacyavuga ibyo bintu byose ni ukuri ndababwiza ukuri tuzage duca bugufi twereke abantu urukundo burya no gukira kwa mbere ni umuntu ugusuhuza agahita avuga oh ntabwo nari nzi ko wamvugisha ntabwo nari nzi ko wampobera ntabwo nari nzi ko wanyumva ujye utanga urukundo aho batari barutekereje ikintu cyo kwakira abantu gukunda abantu bose n'umuntu navuga gutese akandi kantu nabwira abantu ntimugaforse kubabarira abantu kwa ikintu tugomba kuvuga ngo mbabarire umuntu ngo mite mbabarira no ntabwo ujye uforsa kureba muri wowe
ndatekanye meze neza igihe uzumva uteka ariko abantu benshi bakunda kuvuga oh move on forgive what if numva muri mwanya bitaraza nashaka no kubabarira na kibazo banza muri wowe utekane umere neza ugende kandi ikindi kintu kuri niba udafite kwizera kuko ikintu nabonye naho ugira ubuhanga bungana gute naho ugira science ingana gute udafite kwizera no gusenga singe kwa benshi ikintu kita hari ibintu byose byanga ariko kwizera muri twebwe dufite kwizera donc sinzi ibyo wizera ariko buri wese kwizera ufite muri wowe nuko akurekure ubuzima rero uriwe urahagije ukuriwe urihagije aho waturutse ntacyo bivuze yabakuje inyuma kirangira ngira complexe ona famiye nini mfite n'abantu benshi mfite ariko wowe ubwawe uyumwe Imana yagukoresha guhindura ibintu byinshi Imana yahesha umugisha abantu benshi kuri wowe kandi niba utagiye no gukorera abandi ibuke ko wowe urihagije kandi ushyira imbaraga mu kumenya umuhamagaro wawe niba hari the most joyful moment umunezero wa mbere mu buzima yanabwira n'abantu ikintu terapi yamfashije muri za counseling ntabwo ari kugufasha ngo gukire ingorane z'ubuzima gusa buriya bigufasha no kwitahura uwariwe kera narakuze kwa naravugaga cyane kuko ngo ndashyanuka cyane none undi ukambaye murokore najya nkura 40 days zo gusenga Imana ngishe guceceka ariko ikwigisha guceceka kuko na umugore w'umunyarwanda kazi mwiza n'ubwo utavuga amagambo menshi eh bwana ugomba kuba ndi bakuri rwandi rwa n'abakobwa bose bameze gucya mvuga mana wazambabariye koko ariko kimwe mu nizi imbaraga zange Gift yange nini iri ku munwa wanje maze kwiga ko power yange n'imbaraga zange ziri ku rurimi rwanjye ahubwo natangiye kwiga ni gute none ahubwo na kwigisha kurukoresha ahubwo singatinye kuvuga kuko ibyo mvuga hari gihe navuga nyine bidakwiriye ariko nanone nziko niba gift yange iri ku rurimi rwanjye nabi Imana yahaye umugisha wo guceceka kuvuga make hari nabi Imana yahaye umugisha wo kuvuga so icyo gihe niba umugisha uraho ntihakagire umuntu guca intege ngurashyanuka ngugira gute naje gusanga kenshi ibyo twita no gushyanuka mu Rwanda ni confidence so ibyo bintu byose impano yose ufite icyo wumva ushoboye gukora hari abantu benshi bajya baca ku isimbi nkavuga abantu ndabakunze pe kubera ukuntu usanga bari kuvuga birekuye n'umugisha aho ndivava usiga turirimbira nkuri afite umugisha wo kunezeza abantu so kugira ngo birebe ngo uyu mugore yasaze bimeze gute wikunde wowe ubitahure ni wikunde icyo ushoboye mu buzima amagambo y'abandi bantu bose nta kintu avuze so bakoze reka dushimire Lydia turaza kubaha contact number nizeye yuko azababera uw'umugisha nange iyo mbyutse mu gitondo ndavuga nti mana mfashe nibure ngira umuntu mbere umugisha yes urabanza ukavuga uti nkoresha base ngira umuntu mbere umugisha zineza ko nshobora kuza kugufasha nyuze muri Lydia cyo ngo ibyo icyo nasabye Imana agenda aza kuba nkigezeho ibisigaye nange ubwana nasabye ku ruhande raza kubima Lydia wakoze cyane bon chance nyagasana akomeza kugirire neza akomeza gukoresha akomeza guha imbaraga kubera yuko ibi bintu ukora ni ibintu bisaba imbaraga ni bintu bisaba kumva abantu ni bintu bisaba kunanirwa muri wowe bikongera bikaba trigger bigatrigaringa bya bindi wahuye nabyo bikongera bikagusubiza kuri zero ukongera ugahaguruka gutyo kugeza igihe naho uzavira kuri igisi kandi ngushimire kuko nabikubwiye kare ibintu ukora ni ibintu byiza cyane ni ibintu byiza iyo uzajya ushaka umuntu inararibonye ufite nk'umuntu ntuzabure kutubwira twagwa nk'umuntu ukora ibintu byiza kuko abantu benshi Oprah niwe yigeze kuvuga Oprah Winfrey ngo umuntu wese ku isi ashaka umuntu wambwira ngo wanyumva wanyumvise so kandi nibaza ko niyo platform utanga abantu bakabasha kumva ko hari umuntu wanyumvishije so Imana ibiguhere mu mugisha cyane kandi ikomeze kwagura umurimo wawe cyane urakoze cyane